abagabo bafite uburwayi iyo batanga amaposho barakankama ariko banandi bene heri gwaragana bere he ku burwayi we yo yo kabanya muganga we utuvurira we yo yo kabanya muganga we utuvurira ubuntu Muganga we udaca nuturere we chi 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 ya ya ntare buturere we cyangwa samasura we ya ya twabonye muganga we twabonye muganga we ya ipfugiye musanze we na yarayivura yarangiza akagukanga akati uravugisha ukuri cyangwa bakuramire bakomerere nabi mufite amazangahe tufite amaza atandatu muyakoresha iki turayakodesha abanyakubaho angahe ibihumbi magana inani none wasanya angahe ibihumbi magana abiri uvugisha ukuri nta yandi ufite nayasize mu rugo bakurambere mu mabare byose urabyivugira abaje imbere ya Yesu tuvuga cyane nka mena ejo bundi nagiye gusenga mu gitondo mpura n'umwana hafi y'imyaka makumyabiri waraye mu kabari bamuhetse agenda aburira abapanda abapanda abasore babaye nk'intama umukobwa ubona ari we shapu abapanda akava kumwe agapanda undi nyota we mbega umukobwa we ufite uburwayi we n'igicuri mbega ubusambanyi buriho mbega ubunyura ku matelefone mbega ubunyura mu mamediya atandukanye mbega uburwayi tugiye gusenga imana yafashwe ryari yafashwe kera uburwayi bumazeho igihe ariko mwami yesu wabishaka wadukiza ndabashuje mu izina rya yesu nyongerera kukasha ye urakabyara uragaheka haleluya haleluya ibi ni ikira haleluya haleluya ye godi ndabashuje abakozi b'imana Imana ibahe imigisha ubona muri aho pasiteri Mishayeli arimo kumbaza ngo simperuka ariko ndaje Imana ishimwe Imana ihimbaze Gosheni how are you mahoro naganze Imana ishimwe Imana ihimbaze uririmbye hano waba ugiye gutwara amasaha kuko abaririmbyi barahari uteye ikorasi nanone waba urimo gusubiza ibintu inyuma kuko amakorasi arahari yego uvugije ipendo nabonye itimu hano abatera haleluya barahari abavuze impundu niza bagabora haleluya noneho rero reka dukoreshe umwanya uringaniye twumve icyo umwuka abwira amatorero duhurire kwa Mariko ibice icyenda umurongo wa cumi na karindwi na makumyabiri na rimwe ndakoresha umwanya uringaniye kugira ngo muririmbe Mariko ibice icyenda cumi na karindwi na makumyabiri na rimwe haranditswe ngo umwe muri bo aramusubiza ati mwigisha nkuzaniye umwana wanjye utewe na dayimoni utavuga mwahageze makumyabiri na rimwe rero nagendereye yesu abaza se ati ubwo ni se uwo mwana yafashwe ryari twarangije muntize amaso n'amatwi mwese mundebe dukoreshe uyu mwanya yafashwe yafashwe ryari nagiye gushaka uyu murongo mu gifaransa
kugira ngo ndebe uyu muntu wasemuye ibyo ashaka kuvuga njya muri Bibiliya bita Teobe haranditse hakabisobanura neza haravuga ngo combien de temps cela lui arrive-t-il ibyo bimubaho inshuro magana angahe zingahe yafashwe ryari se reka nganire namwe gusanga muganga Yesu kandi ukamubwiza ukuri tuvuge cyane ngame ntabwo njya muri za teoloji nyinshi ndarasa ku ntego ubundi muririmbe haleluya gusanga muganga Yesu kandi ukamubwiza iki iyi ni imvugo Yesu yakoresheje asa naho arimo guhendahenda papa w'uyu mwana wari uje kuvuza iyi mvugo uyu yibona usanga Yesu yarigize muganga usa naho ari mu biro cyangwa yakira kuri reception ya kwa kundi badufa consultation donc iyi ni langage consultative yakoresheje langage consultative kandi tari consultative yonyine ahubwo langage consultative et émotionnel ni imvugo ya kiganga ariko irimo n'amarangamutima y'impuhwe Yesu agira impuhwe iyo umuntu akuzaniye ikibazo mu buryo bwiza bwo gutanga keya ukoresha imvugo yimva mutima mbonye ikinyarwanda cyiza yimva mutima y'impuhwe uko agutakira ntabwo umukankamira hari imvugo ukoresha ye baba we yo bambe ese mama ayiwe nuko nguko se arushaho kukubwira ibimuremereye hanyuma se yaragukubise koko cyarankubise yo hanyuma se wakoze iki nanjye nagikubise isafuriye ayiwe uko ugenda umwakira n'imva mutima akubwira ibintu byose wamukubise isafuriya ubwo se yarakubwiye ngo iki nuko atahiruka wakungura igitenge ibyo gusa hirwa nyine hanyuma se ngeruka ryari hanyuma se mukubita isafuriya koko narayimukubise ye baba we bambe ese nuko byagenze ibintu byose arabikubwira mwagize neza kuza kwiyereka Yesu amashyi ku mana yacu gusanga Yesu ukamubwiza iki ukamubwiza iki abahanga bavuga yuko hari abantu bagera kuri batatu cyangwa barenga abantu bakunda kubwiza ukuri utaresha ntago wamubesha ntibishoboka uwa mbere bavuga ku isi y'abasima ni dogiteri muganga ntago wajya kwivuza iryinyo ngo uvuge ko urwaye urutoki byanga bikunda upuwenta ahantu urwaye ntago wamubeshya kuko ushaka kugira gute mumbarize ngo urashaka gukira kandi kubera ko abaganga ahenshi baba ingume baba bakeya urasinduka we urashikora mirongo itatu batatu utanga we batatu utanga twaje kare niwe dutanga iyo ntebe ni yacu ugakuruza ikibuno mpaka uti weya twaje kare dogite nitwe twabanje mbese urashikora kugira ngo udatayamara amasa abanje imbere yose tuvuga cyane ngo ayaya urashikora urakanura kugira ngo udatahamara amasa utubwire dutanga de twasindutse natwe turashaka kumubona iyo umubonye rero
dogiteri umubwira neza uburwayi ni wowe umubwira ntabwo umubwira ko urwaye ugutwi kandi urwaye inkorora kandi ubufite morale we uziko wivuza n'indwara itakujyanye nta watavura rero buryo Kawa tafura nuko meya musanze ambwa ati ese urwa ati ndwara yinyi asamane ati ejya ejya hirya ukoze ho arashaka kumwereka urwaye abaje imbere ya Yesu kuvuga cyane gabe uziko banyumvise barashaka kugira gute karigere rero mugira umugisha dogiteri wawe kamutari ko dogite ati utingira nakandi kano kwibere ikanze nka kwereke yabikubajije ko wivuzaga iryinyo ugiye kumwereka kwibere gute nuko wizeye ko yagira gute mbega abana beza amashiku mana yacu ayaya kuza muri iteraniro n'umugisha nje niruka none nanjye mbonye akadiho k'umwuka wera hanyuma agira ubushobozi burya dogiteri kugira ngo agukize niwe wenyine ushaka kuvuga ati rero urakuramo imyambaro yose wagiye uri muzima niwe wenyine ushorera umudamu wawe ukamwijyana ngo dogiteri mundebere amaze iminsi arara niha undebere ibimunihisha Dogite ndebere y'umugabo wanjye sinzi ibyamuteye ntakirya ntagisinzira bakinjirana mu cyumba mama cyokora umwe ngo basigaye binjira muri salle dope barabyemeye abariho n'abasista mukinjirana akamwopera ureba cyangwa akamukorera consultation ureba kubera ko ushaka kugira gute gukira kireka ngo umukecuru umwe mukecuru umwe ntiwagiye kwivuza bavuga ati rero mukecuru indwara yawe sanga uriya muganga aragufasha ngo arebye asanga umuganga bamwoherejeho arangana n'abuzukuruza be ngo amugezeho muganga aramukonsulta aramusuzuma kandi aramubwira ati rero mukecuru uburwayi urwaye jya ku gitanda hari ukuremo imyenda ngo maze nkurebere ngo ati mwana wa uko ngana uko nguko imbere yawe mwana wa ariko fedefe yaje kumvira muganga abaje imbere ya Yesu tuvuge cyane ngabe uwa kabiri ndihuta babwiza ukuri ku isi abahanga bagenzuye ngo ni umupfumu umuki warahambaye rero umubwiza ukuri yakoresheje ubwenge bwose n'amayeri yose n'ubwesikoro bwose n'iterabwoba ryinshi umupfumu akubara ugihinguka mu bikingi by'amarembo byiwe uko uje niko akubara iyo uje mu ijipe azamura ibiciro iyo uje n'amaguru arazamura akubara bitewe n'uko uje akakwakira ugira ngo ni umuntu usanzwe yambaye nk'uko kwawe ukatangira kumubwira ko umushaka yarangiza akakubwira ati rero reka njye kukubariza abakurambere cyangwa ubundi buryo akoresha uzi ibintu akoresha akujyana mu cyumba cy'umwijima kidashobora kubonekamo umuco n'umwe yarangiza ntabinjira bari babiri yarangiza akamiramiza yarangiza akikinga inyuma y'urusika cyangwa inyuma ya rido cyangwa muri purafo cyangwa ukundi kuntu yabigenje akagusiga muri uwo mwijima uri wenyine yarangiza akagukanga uravugisha ukuri cyangwa bakuramire bakomerere nabi harya ngo witwa nde nitwa Marie Jeanne waturutse hehe ukabona isi irakubwiriye uragenzwa n'iki naragatowe rwose wagatojwe kubera iki umugabo wanjye arankubita uvugisha ukuri aguhora iki ngo ndamusuzugurara byose urabyivugira
waturutse hehe waturutse hehe naturutse iriya mu majyepfo mufite amazangahe dufite amazatandatu muyakoresha iki turayakodesha abanyakubaho angahe ibihumbi 800 none wasanya angahe ibihumbi 200 mvugisha ukuri nta yandi ufite nayasize mu rugo bakora mbere mu mbabare byose urabyivugira abaje imbere ya Yesu tuvuga cyane nka mera ariko Yesu agira neza Yesu yatuvuye neza we Dore Yesu ni mwiza we twabonye muganga Ya ya twabonye muganga we utuvurira ubuntu Ya twabonye muganga we twabonye muganga Ya ya twabonye muganga we numugira neza we Abashi Ya ya twabonye muganga we twabonye muganga we Ya twabonye muganga we udaca amafaranga Ya ya twabonye muganga we utuvurira ubuntu Ya ya twabonye muganga we utuvurira ubuntu muganga we udaca nuturere we ya ya ntare buturere we cyangwa samasura we ya ya twabonye muganga we twabonye muganga we ya ipfuki imusanze we na yarayivura Murashaka gutera haleluya haguruka utere. Oya urashaka gutera haleluya haguruka utere. Twese tuvuge cyane ngo amen. Twese tuvuge cyane ngo amen. Yamara kugukanga sha. Ibintu byose urabimubwira kubera iterabwoba yarangiza akakubaza ikikugenza uti ni amahoro ndashaka intsinzi kubera ko yamaze kuguhabura no kugukanga akajya munsi y'urugo yaguha igufwa rya rusake barayeje ubundi yaguha igiti cy'umuyenzi cyo munsi y'urugo kandi wabisize iwawe akavuga ati ukenyerereho ntihazagira umuntu ukibona n'isazi ntizabimenya Niyo mpamvu hari abantu bajya kuramutsa bakanga niyo mpamvu hari abantu badasuhuzanya mu gitondo buryo ni kondisiyo niyo mpamvu hari abantu badashobora kugera mu rusengero ati nugera mu rusengero uzararupfuye ukabona arahunga niyo mpamvu hari abantu hari abantu hari abantu dushimiye Kristo Yesu tuvurira ubuntu uwa gatatu soza ni Alpha akaba na Omega n'umwami Yesu Kristo amashiko mana ya uzukuntavura avura muri systeme nziza atanga ke yawe arahenda we yo uvukuntavuka rwango ariko warubizi kose waruzi ko Efraim yivanze na yandi moko uzi ko yameze imvizi rutarutarudi ariko kandi Efraim ntabwo abizi uzi ko abanyamahanga bamumazemo imbaraga uzi ko Efraim ageze ku rwego ameze nk'inuma y'injiji yanyo nishimwa ishushanya umwuka wera Efraim yarenze urwo rwego amera nk'inuma y'injiji kuzi impamvu bavuze inuma igira ibintu bibiri biranga cyangwa bitatu icyambere inuma yapfakaye igenda yonyine ntiwayisanga isomana n'ibijwangajwanga cyangwa n'ibishwe igenda yonyine yego
niyo nyuno utasanga muri za sakabaka cyangwa mu mafundi cyangwa mu zindi nyoni irimenye ni inyoni ihorana smartness ntabwo abana mababa yajwangaraye ni inyoni isuku niyo mpamvu ushushanya umwuka wera Ifrayim ngo yarenze aho ngaho ngo amera nk'inuma y'injiji ngo abanyamahanga bamumaramo imbaraga ku gisoro arakina ku gisoro arakina ku ikarita arongorana mu makarita Ifrayim uzi ibintu akora Ifrayim uzi ibintu akora Ifrayim araguza ntiyishyura Ifrayim yabaye mu esikoro Ifrayim ntago wamenye ibyo nuko Uwiteka ahenda akongera kuvuga ngo yemwe abarashe n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura reka ndi umugwa neza kandi noroheje mu mutima nta nubwo umutwaro wanjye uremereye yare nakugira inama ngwinungureho umwambaro w'isoni z'ubwambure bwawe abankunda ndabacyaha kandi nkabagira inama gusanga mugabo ukamubwiza iki hariho uburwayi bwinshi soze hariho uburwayi bwinshi abantu bararushe abantu bararemerewe ejo ni nagiye gusenga mu gitondo mpura n'umwana hafi imyaka 20 waraye mu kabari bamuhetse mbega uburwayi we bukeye mpura n'abandi batanu abasore batanu harimo umukobwa umwe yabazonze umukobwa umwe yazonze abasore batanu agenda burira abapanda abasore babaye nk'intama umukobwa ubona ariwe rushapu abapanda akava kumwe agapanda undi nate we mbega umukobwa we ufite uburwayi we n'igicuri yo mbega uburwayi we abagabo bafite uburwayi iyo batanga amaposho barakankama ariko ngo nange benereye mbega uburwayi we abagabo bamwe na bamwe batakiri mu mwuka wera data we mbega uburwayi mbega ibyaha bikabije mbega ubusambanyi buriho mbega ubunyura ku matelefone mbega ubunyura mu mamedia atandukanye mbega uburwayi tugiye gusenga imana yafashwe kera uburwayi bumaze igihe ariko mwami yesu wabishaka wadukiza ubika amaso dusenga turashaka gusengera umuntu ushaka kwakira umwami Yesu n'umukiza twese twigire ijuru ntago ndi burenga ahangaha nihangane twigire ijuru iteraniro ryose twigire ijuru yafashwe rya ubwo ukagira ngo rero ntiwafatwa nta mwanya mfite wafatwa nawe wa munabi wose n'uburwayi bwagutewe urimo kwataka ubugingo nawe wafatwa nawe Yesu yagukiza ntabwo ukiri nk'uko wari uri imbere waba warafashwe ryari Yesu ari hano kugira ngo akweza gutunganya hari umuntu uri muri iri teraniro uhari ijambo ry'imana rikozeho utarakira umwami Yesu cyangwa wasubiye inyuma murambura ikiganza tumusengere urahari muntu w'imana yewe urahari ntabwo dutinda ni muri konseri urahari murambura ikiganza tugusengere waba uhari urahari murambura ikiganza tugusengere yewe muntu utakiri mu buntu bw'imana nawe urabizi ko wataraye urabizi ko ibyagiye ibyaya mu nzira zitandukanye urabizi ko utacyuzura umwuka wera urabizi ko nta n'idini ukigira urabizi urahari ngo tugusengere ntabwo turi butinde hari umuntu uhari ngo arambure ikiganza tumusengere imana urahari imana ibahe umugisha imana ibagirire neza nanjye kubabwira uburwayi buriho ariko Yesu yakweza yagutunganya reka dusabe pasita mishaki azatambuka asenge
Shambar Jimana to get it to Tunganya. Kiss it to get Janaka man. Bana data mu izina rya Kristo Yesu. Cyubahiro ni cyawe. Hano mu isi no mu ijuru cyakire. Wewe waducunguriye Imana mu maraso yawe Kristo w'Imana. Teraniro riri imbere ya maso yawe daye. Wewe waduciye imanzi mu kiganza cyawe. Ndasabira abera bose gushikamira muri wewe. Uturinde ya mibu turinde ubutware bwa Satani. Ubaka ingo z'abakristo ingo z'abizera uturindire urubyiruko rwacu uturindire n'igihugu cyacu ureke ivuga butumwa risakare muri bose rihamagara abatunzi rihamagara abakene rihamagare abize n'abatize ibereke ubwiza bwawe n'iby'ubugingo turagushimiye kuko watumenye kuva kera isi itararemwa utugirire neza uzaduhoze kuzasoza amahoro Mosi tuzaba mu iteraniro ryabera mu izina rya Kristo Yesu. Reka twerekeze ibiganza ku mwigisha tuvuge ngo Imana imuhe umugisha. Tugiye kugera mu cyiciro cya nyuma ariko mbere yo kugera muri iki cyiciro cya nyuma hari ijambo rivuzwemo sinzi niba namwe mu ryumvishe. Ni Yesu wabajije umurwayi ngo wafashwe ryari. Kandi nawe birashoboka ko ushobora kuba warafashwe. Nta muntu utarakira Yesu nk'umwami ngo tumusengere. Ese nta muntu waguye kugira ngo Yesu amukize uhari wazamura ikiganza. Ushaka kwakira agakiza. Zamura ikiganza niba uhari. Uhari wazamura ikiganza hejuru ubwo burwayi bwawazi ko bufite ariko yagukiza. Nta muntu ushaka kwakira agakiza. Na n'umuntu wasubiye inyuma ushaka kugaruka mu murongo. Ubaye hari wazamura ikiganza. Uyu mwanya ni uwawe. Niba udahari turakomeza. Nahaguruke. Komera Imana amashyi. Ngwino tugusengere. Ngwino tugusengere. Wo kwihagararaho nawe. Ngongera Imana amashyi. Muze tubasengere. Ntabwo iteraniro ringana gutya rishobora kuburamo umurwayi. Oya ntabwo yaburamo. Ariko Yesu arashaka kugukiza uburwayi bwawe. Urabizi kudakijijwe, urabizi nawe hagurukuze. Gwino. Wongera Imana amashyi. Urabizi ko ukora ibyaha, urabizi ko waguye muri iri teraniro. Turashaka kugusengera. Niyo yaba ari umwe gusa mu ijuru impundu zavuga. Haleluya. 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 Nawe turakurindiriye ngwino. Ngwino tugusengere. Ntago biteye isoni. Oya. Tu sabes.
Sensei la tutta la vita, il disimo, la parola.